Mwese abakunzi b'ibiganiro byacu kuri radio na televiziyo murage nkuko bisanzwe nje mwumva kuri microphone ndi Fred Ruberwa hanyuma turi kumwe n'umwana w'umukobwa mubona kuri kamera zacu niwe tugiye kugirana ikiganiro reka tumusabire ngo twibwire ibijanye n'umuco wacu w'Abanyamulenge hanyuma dukomeze ikiganiro amazina yanjye nitwa Nyiratebuka Racheal nkaba ndi umusama w'umutumbira umwishwa w'Abanyabyinshi w'Abadogo so kuri yitwa Rusimbi Rusimbi wa Shambembe, Shambembe wa Numbira, na hochitza. Na hochitza. Nono papa ubyara mama, akawa yitwa Gapata. Racheal urakoze cyane Racheal abantu benshi bamuzi mu buryo bugiye butandukanye ariko reka mvuge cyane ko yamenyekanye vuba hanga cyane mu bintu bijanye n'itangazamakuru aho yagaragaye kuri kinyamakuru cyitwa Ndaje Music cyahinduye izina kiba cyitwa Ndaje TV vuba hangaha Racheal turaza kwibanda cyane kuri kundi wagiye mu itangazamakuru cyangwa gupushinze ariko tutaragira aho ngaho Racheal yavukiye hehe hanyuma ikinyamurenge twumva Racheal avuga yagikwiye nge navukiye Kacyiru mu Rwanda umujyi wa Kigali ikinyamurenge juste ni icyo mu rugo bavuga ababyeyi banjye nicyo bavuga wagira ngo bavuye ejo bundi nicyo bavuga bityo nyine ugenda umenya amagambo amwe namwe no kujya nkora ibintu biganiro ni byinshi ngenda nunguka biratangaje kubona umwana wavukiye hano agira ishaka akumva kunze ikinyamurenge akagerageza no gushaka kukimenya icabe gutereka cyane niki nababyeyi babigusunikiraho cyane cyangwa ni umutima wo gukunda umuco wacu w'Abanyamulenge yego nababyeyi babifitemo uruhare kuko nyine bagenda badugira inkuru kumva ufite inyota ufite amatsiko nange mba nuba mfite ishaka ryo kumenya uwo ndiwe aho mbese aho ababyeyi banjye batuye ngomba kubimenya kugira ngo ni igice cy'ubuzima bwanjye nanjye ni byiza ko ubundi iyo uzi uriwe bigufasha no kuba kuba uho nyine muri societe ntagaba ari byiza kuba upretendinga kuba undi muntu ni byiza kuba uzi uriwe kugira ngo ubashe no kugira icyo ugeraho abana benshi bagiye bavukira hanze ya Congo cyangwa se hanze y'igihugu cacu abita Murenge ntabwo benshi bagiye ba proud yuko ari Abanyamulenge rimwe na rimwe mu bwana akumva ashaka nko kubihakana kuri Racheal ni ryari yumvishe ko ari proud yuko ari Umunyamulenge akumva Ndaje Ishema akumva yo kwipresenting ahandi hose akumva ko ari Umunyamulenge I've always been proud nyine ko ndi Umunyamulenge ese nta kuntu utabyishimira ni byinshi wakishimira kuba uri Umunyamulenge byonyine no kuba witwa Umunyamulenge ni ibintu mpagaciro cyane siko buri wese abibona twe rero twabibonye tukumva kubiha agaciro tukabiviva turibo kandi nta kindi giteze kuduhindura abandi nyine tutaribo so nahoze numva mfite ishema ryo kuba nitwa Umunyamulenge kandi nzahora ndifite to okay ni byiza cyane hanyuma Racheal ku myaka yawe wenda no gutatu bw'imyaka neza ariko birumvikana umuntu wavukiye mu gihugu cy'u Rwanda tuza amateka y'Abanyamulenge uko bageze mu gihugu cy'u Rwanda umuntu yogereranya imyaka aho ngaho kuko turabizi ko bakobwa mutinya kuvuga imyaka cyane kandi impamvu zimwe na zimwe behind zirumvikana ariko reka tukubaze ngo mbese abana b'abakobwa kubona muri societe y'Abanyamulenge societe mu buzima busanzwe badatinyuka kubabaja mu mirimo imwe n'imwe ubona biterwa n'iki ese nawe ni kubibona ubona hari imirimo imwe n'imwe bihezamo
hari ukuntu abakobwa bitinya kandi Petro ashoboye nta kintu na kimwe umuhungu yakora utashobora. Icyo dusabwa ni gutinyuka tugatera intambwe ubundi tukajya mu kazi akariko kose twagashobora. Hari igihe umva abandi bavuga ukagendera kuri ayo magambo cyangwa ukavuga ati niko byahoze si njyewe ntwari ngo nje guhinduraho ya ntago ari icyo ugomba kugenderaho. Urashoboye ufite impano, go for it, uzagera kure cyane. Nimerera ngo usubize inyuma mukeya iyo uganira n'ababyeyi bawe wenda ababyeyi bawe bombi nibo kibafite bakakubwira amateka ya kiruko imibereho y'abakiruko bari babayeho abagabo n'abagore hari by'abagore batari bemerewe usanga imibereho yakira abanyamurenge bakiruko bari babayeho gender balance ubona yarubahirizwaga nimba waraganira n'ababyeyi bumvaga bizari bimeze gute. Ntabwo yubahirizwaga cyane bitewe n'uko mbyumva kuko wasangaga umugore yine n'ugucumba n'ukujya guhinga n'ukujya umugabo nawe akajya yego bose barakoraga ariko nanone hari ahandi wumva bahezwaga sinyeka ko wenda atari uko batari babishoboye cyangwa atuko nabo bashakaga batashakaga kujya nk'aho hantu ariko ubu ngubu bigomba guhinduka twagiye mu mashuri natwe twarize yego ndi cyo gihe ntago wabaga bafite experience nyinshi ubu twarize simvuze ngo dusuzugura abagabo cyangwa tubisha ngo reho ngo nuko ngo haje gender balance ariko nyine natwe dutere indi ntambwe dutanga ubwenge dufite dutanga icyo dufite kugira ngo natwe tugire uruhare mu iterambere. Hari imvugo ivuga ko hagomba kubaho uburinganire. Uburinganire ni ukuvuga ngo mfite uburenganzira 50% n'umugabo afite uburenganzira 50%. Mbese biri iko. Icyo kintu uracyemera? Ndacyemera cyane. Bigomba kuba iko. Ariko nanone hakazamo na respect. Iyo bibaye iko hari igihe umuntu arengera akajya akumva ko ari hejuru nanone. Ariko iyo ukoresheje ayo mahirwe yahawe and then ukazana na respect kubaha umugabo yego ugomba kumwubaha ntabwo ari ngombwa ngo yego ndashoboye ngo ufate amasahani ngo genda ucumbe hoya ugomba nawe kumva inshingano zawe ariko nanone ukongera ugatanga imbaraga zawe ntuzigumishe hariya mu gikoni gusa. Hari uburinganire hakabaho n'ubwuzuzanye. Uburinganire ni ukuvuga ngo icyo nokora n'umugabo yogikora. Bivuze ngo nimba ncumba n'umugabo yocumba, nimba mesera abana n'umugabo yobamesera abana, nimba ashobora kubona ukora ibi n'umugabo yobikora. Mu gihe ubwuzuzanye bwo ntekereza ko igisobanuro cy'ubwuzuzanye ni ukuvuga ngo imirimo indeba nk'umugabo nyikore wenda indeba nk'umugore uko kwita ku bana no kuba wenda no gukoropa mu rugo ibintu nk'ibyo bijanye n'umuco w'abanyamurenge ubona ari ubwuzuzanye n'uburinganire igifitinga mu muco w'abanyamurenge cyane ari kihe? Byose birahari kuko iyo mwuzuzanye iyo mwumvikanye n'umugabo wawe burese akabona icyo ashoboye rimwe na rimwe akavuga ati ngenda gufasha ibi ngibi ni ibintu byiza n'uburinganire burahari cyane. Ahubwo nyine hari igihe byitiranywa ugasanga hajemo amakimbiranye ariko byose birahari pe kandi birakurikizwa ni ikintu kiza cyagezweho. Urakoze cyane niko Racheal abyumva kandi nawe ushobora kuba ubuzima gutandukanye nawe si ihame kuko ibyo avuze wenda ariko bimeze ariko mu biganiro niko bigenda umuntu avuga uko abitekereza uko abyumva undi yumvishe wenda bitandukanye n'ibyo ngibyo nawe iyo twandikire muri komantere akatubwira. Reka babishyire muri komantere. Okay. Reka twinjire rero kuri kariya yawe y'itangazamakuru wamenyekanye nk'uvuba ahangaha cyane kuva kera mu bwana bwa Racheal ubundi yakoze yumva azabiki kuburyo umwana aba afite inzozi numva nifuza kuzabiki cyane ko wenda ni na byiza wowe uracyafite imyaka mikeya inzozi zawe uracyafite igihe cyo kuzikorera ariko mu bwana bwawe wakuze wumva uzabiki? Mu bwana bwawe nakuze numva nzaba umuganga no mu rugo ukuntu mama yavuga ati uzabiki yamara kumbwira ko nzaba umuganga nyine mbyishiramo. Ubwo ndiga primeri ngeze secondaire biologie rananira pe ndavuga ati byahindu by'ubuganga reka mbihagarike
ntangira nyine kureba ibyo nshoboye ibyo nakiga mba nyine muri superieri mba nize PCM physique maths na chimie nabyo ariko si byo ndi gukurikiza ubu muri secondaire nasanze nyine ibintu bya marketing ari byo nshoboye nibyo ndi kwiga ubu ngubu ndi mu wa kabiri université nibwo rero naje no kwisanga nshobora kuba mfite umwana w'umunyamakuru ya ni byiza guha amahirwe ikintu uri kwiyumvamo giha amahirwe you never know ikintu kizatuma uba successful ikintu cyose uri kwiyumvamo ku kanya giha amahirwe gikore ya ejo nicyo wenda wasanga kuko nabyirutse numva nzaba umuganga ariko si we ndi kuba ubungubu ya no bivuze ngo inzozi zo kuba ubuganga zarahindutse ubu inzozi nazo nturamenya none izo arizo uracyashakisha ubu ndacyari kwishakisha ariko ndasa nkaho ndi gusatira kumenya nyine icyo nteganya kuba cyo tugiye ruko winjiye muri mwuga w'itangazamakuru bwa mbere ubikora byaje gute wabitewe n'iki kuva ubyinjiye ngo umva bimaze kugeza kuki ubunyamakuru ubundi nari ndi mu rugo nicaye umushuti wanjye tukamico nawe twarakoranye kuri Ndaje music nanu baracyakora nuko wenda amashuri atamuroheye muri iki gihe yarampamagaye arambwira ngo hari ahantu bakeneye abanyamakuru ni kuri Ndaje music ambwira ukuntu bakora arambwira ngo ni ibintu bijyanye n'umuco kandi nanjye byari ibintu nkunda nakundaga kwitabira isoko mfite inyota yo kumenya byinshi ndavuga ati nta kibazo reka ngerageze ndagenda turakora nabanje gukoresha Ben na Chance waduha ikiganiro cyiza byari ibintu byiza mbona yeah I can do it ndagera ndavuga ati ibi bintu ngomba kubikora rwose yego ntago nabaga mfite ubwoba ya najya kubaza ikibazo nkagitekerezaho cyane rimwe na rimwe bibiri bigakubitana ariko nyine uko ngenda mbikora uko ngenda mbaza abantu niko ugenda urushaho kugira experience ni ibintu byiza cyane kandi nsubije niyo no kuri icyo kibazo ambajije baze kugera kuki namenyenye n'abantu benshi namenye byinshi ni byinshi ntari nzi ku muco wacu uko nagendaga nganiriza abantu mbabaza ibibazo niko nagendaga nsobanukirwa kandi burya iyo uri umunyamakuru yego ushobora kuba ubaza nyine abantu bashize muri komante bavuga ati mutubarize ibi ariko hari n'igihe ubaza nawe bitewe n'ibyo ushaka kumenya rimwe nayo mukanyuzamo ubwo naraprofitaga nanjye nkabaza ibintu ni ibintu byiza cyane ndabikunda pe maze kujya kuri byinshi ubikesha nyime Ndaje music tubwire umunsi wa mbere bakubwira ko utegura interview ukabona uzaburi wicaranye na Ben na Chance ari wo muganira tubwire umunsi wabanje ejo ngo ninjoro witegura byari bimeze gute warayutekereza ibintu byinshi ndakubwiye nari na papier mfite ubwoba ako nanone nkumva bivanze n'ibyishimo n'abantu mpana cyane ndabakunda bafite ibikorwa byiza rero nagendaga muri miroire nkahagarara nkimajina ko ari we ndi kubaza nkamukubita ikibazo cya mbere nkatekereza n'ukuntu ari bunsubize nyine ndabipanga mu mutwe ibibazo nkumva nyine ni ibintu byiza ariko nkumva bivanze n'ubwo umunsi noneho kuhagera bya bibazo byose nabajije muri miroire nta na kimwe nigeze mbaza byaragurutse nkibabore ndabati noneho birarangiye ariko bigenda biza ibindi bishyashya bitewe n'uko muri kugenda muvugana ikibazo cya mbere nyine utugitekereza ku kanya ukakimubaza ariko uko mugenda muganira urushaho ubwoba burashira ukirekura uko umuntu ukagenda ubaza ni experience nziza rwose umuntu agira Wow, courage ni byiza cyane kandi rwose ikomerezeho bizakomeza byaguke hamwe n'Imana bizagenda neza. Ico tugifatanye n'indi mirimo itandukanye abanyamurenge batagiye bakurira amacane. Ni tumaze kubona abanyamakuru bake muri imyaka yavuba cyane babakobwa cyangwa babadamu bitewe n'aya mateka nyine twahereyeho.
iyo uganira na bagenzi bawe imyaka umaze kugiramo interacting n'abantu benshi batandukanye b'urubyiruko ubona ari iki kibura kugira ngo uruziruko cane cane ugabanyamurenge bisange muri ya mirimo yindi bibira ko bashobora kubasuzugura nyamara bo kuramwe imibereho bo kuraho iterambere ryo mu buzima busanzwe ubona ari iki kibura habura guha agaciro ikintu cyari cyo cyose akaze akariko kose hari giye bakubona uri hari havuga ati buri hari izindi nyungu keneye kandi ni nabyize kugira experience ntago buri giye wakurikira amafaranga hari giye ukurikira amafaranga ugasanga wayobye hari giye ugenda mu bintu ngo nuko ari byo bitanga amafaranga ariko ejunjundi bakakwirukana kuko ntago bifitiye ubushobozi bwo kuba wabikora ugasanga nyine warayobye ahubwo bagomba kwicara bakavuga se niki nshoboye ubundi bakagishaka and then bamara kukimenya bakagisanga ukagikora kuko ni byiza gusanga ibyo ushoboye kuko ejo nugenda muri biriya ngo nuko ibyo bifite amafaranga uzashiduka warasigaye kwigarura bibe birakugoye cyane ariko hamahirwe buri kintu cyari cyo cyose cya kuviramo inyungu iyo ugikoze ugikunze ugihaye umwanya wose n'ukuri nta kintu kitakugirira akamaro iyo ugikoze ugikunze kandi ukagiha umwanya ukagiha amahirwe kandi ukirinda kuba wacinege umuntu wabigiyemo nimba utabishaka hari igihe umuntu akubwira amagambo kibaza nimba hari ikindi muri gupfa muri ako kanya akagucinege kandi urabizi neza ibintu urimo aho kugira ngo aguhe umwanya wo mubwira ibyiza birimo aho gakomeza kukubwira ibyo nabwo ntago ari byiza nimba umuntu ari ibyo ashoboye muri kabigumemo ubundi nawe ushaka inzira yawe ukora ibintu byiza kandi ntugakore ikintu ngo nuko mugenzi wanjye ari cyakora ntago uri we wowe ni wowe bwawe ku giti cyawe uriho ku isi so gerageza umaking a proud umuntu uri we jya gukora ikintu ushoboye kandi kizakugira akamaro pe ukomoje kuri abantu bamwe na bamwe baca abandi intege winjira mu itangazamakuru ndabyumva abantu bakubonye kuri kamera bamwe baraguhamagaye bite ibintu bagiyemo mu magambo wakiriye muri comment wakiriye hari abantu bakubwiye ati ibi bintu bagiyemo ni ibiki bakaguca intege ntago byabura kandi ibyo rwose binagutera n'imbaraga iri umuntu ukomeye abantu benshi nyine b'inshuti zanjye bamwe barambwiraga gusa ubuyobozi ubwenge nta nubwo wajya gusaba abandi akazi ahandi basi ujye ubaza abasitare nka kuri nta zina interview tuba tubona z'abaririmbyi b'abasitare ngo ukajya noneho ngo mu bintu byabo mambure ndambwira ati nese ko turi bo ninde wundi uzaza kubikorera why not udashobora kugenda nanjye mbikore kandi natwe dufite ibintu byiza byo kuba twagaragaza kandi byiza birahari byinshi ngo hoya ha iyo nzira rwose ntago mbyizeye ndabizi uzagaruka ati ngiye kugenda mbikore n'ubundi nitwe tugomba kubikora nta wundi uzaza ngo abidukorere noneho hari n'abandi bazaga bakubwira ati rwose wayobye gira ugaruke mbabarira ariko nyine urabyirengagiza rimwe na rimwe uko abantu benshi bakubwira ko ari bibi niko ukomeza kugira amatsiko yo gukomeza upushinga ujya imbere yego nawe ubwawe hari igihe wicara ugatekereza se ubu sinayobyera ukagira amakenga ariko nta ibintu bibi rwose mba ndi gukora ni ibintu byiza hari n'abantu bakubwira ibintu byiza ubwo ati kuraje bakaguhamagara ukoze ikiganiro cyiza watwibukije ibintu byinshi urumva uragereranya ukabalansinga ibyo nakubwiye byiza ibyo wakubwiye bibi ubundi ukabihuza ugafata umwanzuro urumva ujya ku byiza gusa wakomoje rero ku bijanye no gutinyura abana b'abakobwa ko kwinjira mu mirimo imwe n'imwe ubona uvuga ko ikibazo ahandi nero kudaha amahirwe ibintu wenda kuri mwica cyo cyose ngo ugerageze urebe icyo utanga umusaruro hanyuma dusoze kuri iyo ngingo ndagira ngo utubwire noneho experience ntoya wewe bizumaze iminsi ukora bukeya ndetse n'ibindi ushobora kuba warigiye ku bandi nk'umwanzuro cyangwa inama wagira umuntu umujene ushaka gutera imbere ushaka kugira aho yigeza kugira ngo arenge ibyo byose izo bariya za kaca n'aya myumvire niki yokora kugira ngo akomeze atere imbere ashakishe ubuzima n'ubundi bwiza ikintu numva yakora nk'uko wari ubikomejeho
yirinde kuvuga ati hahoze hibi ntago ngomba kubihindura. Hoya, you can make a change kandi your change ikaba nziza. So nimba wiyumvamo ikintu ugerageze ugikore, gikore kuko twese dukeneye iterambere. Nanone iryo terambere ni wowe uryizanira, ntabwo uzarizanirwa ngo umuntu yamfashije ngo ibiki. Oya, ubifashe kandi urabishoboye. Uru rubyiruko ntabwo ugomba kubaho nk'uko ababyeyi bawe babayeho, ahubwo kora cyane kugira ngo ubanezeze mu gusaza kwabo. Rero nabagira inama yo guhaguruka bagakora kandi bakiyumvamo ko bafitemo ubushobozi, barabufite bwinshi, bifitemo ibintu byinshi, ahubwo bahaguruke byose babyexpose bakore, ubundi tuzabeho neza. Nicyo tugomba guharanira, kubaho neza kandi tugakora ibintu biri nanone tugakora ibintu biri mu mucyo. Ntago mvuze ngo nimba wiyumvamo kwiba ugende wibe, reka reka, ubu ugende ukore ibintu binyuze mu mucyo. Kore ibyo nibyo bikuzanira inyungu nziza, atari inyungu zazo ugenda wihisha. Uri ntago wanezerwa mu bintu uri kugenda wihisha kuko wakoze amakosa, ariko iyo wakoze ibintu biri mu mucyo urabinezererwamo. Ya ukanasenga cyane kuko mu muco wacu ubundi dushyira Imana imbere muri byose, ugasenga ukiragiza Imana, naho ubundi ibintu byose byagenda neza. Mu muco w'Abanyamulenge habamo indangagaciro zitandukanye. Muri zo ndangagaciro reka nkomeze gukinduka ijanye no kwiyubaha cyangwa se kwiha agaciro. Iyo bavuze kwiha agaciro k'umwana w'umukobwa, amplis umwana w'Umunyamulenge wumva iki? Kwiha agaciro ni ukubanza ugakunda uwo uri we, ukajya ugerageza gukora ibintu binyuze mu mucyo, atari kwiyandarika ugende wishore mu biyobyabwenge, ushore mu basore. Uri umukobwa ugomba kwihesha agaciro ahantu hose uri, ukaba uhari mu gihe cya nyacyo kandi ukora ikintu cya nyacyo. Ndumva ari ibyo, ntago ari ukugenda ngo wandavure mu by'isi. So ndumva ari nk'ibyo, niba mbisubije neza. Ubisubije neza cyane. Hanyuma abana b'abakobwa, abantu benshi bakuze bavuga ko abana b'abakobwa mu bimwe mu biranga imyitwarire itari myiza y'abana b'abakobwa, abantu bagaruka no ku myambarire y'abana b'abakobwa. Uruhande rumwe rukavuga ko imyambarire y'abana b'abakobwa ijanye n'igihe turimo, iterambere, kwambara ipataro n'ibindi. Kuri Racheal Umunyamakuru wavukiye mu ivire, ni gutuhuza umuco wo kwambara neza gisirimu ariko ukabihuza nanone n'umuco w'Abanyamulenge wo kwiba. Urakoze cyane. Muri iki gihe ubundi kwambara neza ni ukwambara ukikwiza, ukumva ko umeze neza, ko twese ntago icyo nambara kikambera si icyo undi yambara kikamubera. Mu gihe wumva wambaye neza wikwije, utajya ahantu ngo ujye wumva ufite complex, utangiye nko kumanura n'imbambaye ijipo ngufi, utangiye kumva nyine utaheshejwe ishema n'icyo wambaye. Ariko mu gihe sinavuga ngo kwambara ipantaro ntabwo ari byiza, sinavuga ngo kwambara ijipo ntabwo ari byiza, ariko mu gihe ibyo bintu byambaye wumva biguhesheje agaciro ahantu uri, byambare. Ariko mu gihe uzagenda muri publique ugatangira kumanura, ugatangira kugira gutya nyine, icyo gihe ntabwo uraba wambaye neza. Rero ibyo ugomba kubyirinda ukambara neza, kandi ku buryo nyine umuntu akubona kavuga turiya mwana rwose araberewe, afite umuco. Ariko atari wa wundi ukubona ngo uriya mwana wo kwa kanaka nubonye ukuntu yari yambaye nyine, ibyo bintu ugomba kubyirinda. Yego hari abantu bavuga ati ngiye rwose nta kintu bintwaye nshaka kuvuge, ariko nanone ibyo ntago ibintu byose birakonta. Ugomba kwambara neza, ntugire abantu uteza gucumura, utere umutima mubi. Nibyo nabyo ugomba kubirebaho, ukambara neza. Yego ntugomba gukora ikintu ngo abantu ngo biki n'ibiki, kuko si byiza nanone kurebera ku bantu, ariko still ntabwo ari byiza nyine kwambara ku buryo ungabanya ibintu byose. Wambare neza ku buryo uzaza ugenda nawe rwose wacana ukumva nyine umeze neza nta kibazo.
Aha, tanga ubutumwa rero ku bana b'abakobwa haba abanyamurenge ndetse n'abandi batandukanye muri rusange bashobora kuba badukurikira. Hari abo twumva bagenda baja mu myitwarire mibi tukaba dukomeje ku myambarire, ariko imyitwarire mibi ni ikintu kinini. Harimo iyo mice mibi wagiye uvuga, imyitwarire itari myiza. Ubutumwa wabaha, message wabaha, impanuro wabaha ni izihe kugira ngo bikosore bisubireho? Icyo nababwira ni ukugaruka bakajya mu murongo mwiza, kuko uri mu byiza nawe aba yumva afite amahoro, aratuje muri we. Ni ugukora ibyiza bagakora cyane, tugahesha ishema abadukuriye, tukaharanira gutera imbere. Kuko iyo wamaze kwishora muri ibyo bintu deje uba warangiye, sintekereza ko uri gutekereza imbere. Kandi twese tuba to preparing a better future, n'abana wacu tukazabategurira kubaho neza, bityo batazastruggleinga. Ntekereza ko ari ibyo kintu kiza twakora, tugakora cyane, nitugende ngo twishore muri ibyo biratwangiza mu mutwe. Ntabwo ari ibintu byiza. Kandi iyo wangiritse n'ubundi ubutekereza ko ari wowe uri kwiyangiza, ariko uri kwangiza n'abandi bari imbere. Ntabyo ubuze, ariko uri kwangiza abari imbere n'abari inyuma, n'ababyeyi wawe biruga bakuririra, baragutanzeho amafaranga menshi ya minervale, baragutanzeho ibintu byinshi. Ugomba kugaruka ejo ukabereka ko ntago bakoreye ubusa, barize umwana. Kandi umwana afite kuzababeshaho neza nawo imbere, akazabereka buzukuru. Ibintu nk'ibyo nibyo ababyeyi baba batwifuriza. So reka tureke kubateza agahinda, ubundi dutere imbere, dukore, tuzice natwe turya amafaranga yacu tunezerewe. Urakoze cyane kuri iyo mesiji, kandi ntekereza ko badukurikiye bavyumvishe mu by'ukuri. Hanyuma tubanda ku musozo mu biganiro ugenda ukora, bagenda bakubwira imisozi y'iriya ruguru, bakakubwira ibintu bitandukanye by'iriya byiza bitandukanye. Ngira ngo bizaguteye icyifuzo cyo kubahugira imurenge. Cyane mba numva nahagera, noneho mba numva nahagera ahantu henshi. Nka papa wanjye yabaga mu Minembwe, mama wanjye aba mu Bijabo, noneho mama ariko najye mbwira mu Bijabo, nkumva nyine nasimbuka nkajyayo mbishoboye. Kuba arambwira haba hari amazi atemba, hari imisozi, hasi icyatsi, urumva ni ahantu hagaragara neza. Ari igihe ubona nk'ifoto ukavuga, akatakubwa ngo neza ngaha ngaha ngo hameze nk'hari, ukatuvuga si ubwo ibintu mbona mu ifoto nshaka kubibona amaso ku maso. So bite n'ukuntu matekeza mpora nifuza kuzagerayo, kandi Imana ibishoboye ibishatse nagerayo. Reka tugushimire Racheal umwanya wawe waduhaye, kandi n'ikiganiro cyiza waduhaye. Abadukurikiye ndagira mwumvishe ko umwana w'umukobwa afite mesaje nyinshi kandi nziza, haba ku rubyiruko rw'Abanyamurenge n'abandi muri rusange, ndetse no ku rwego rw'Abanyamurenge. Hanyuma Racheal, ijambo rya nyuma dusoza ikiganiro cyacu. Murakoze cyane Umurage TV. Imana ikomeze kubaha umugisha muri imirimo myiza rwose ifitiye akamaro ubwoko bwacu. Imana ikomeze kuba umugisha. Kandi namwe mwamukurikiye, mujye mukomeza mutera abantu ingabo mu bitugu, mukurikire ibiganiro, mubisharinge ku bantu bose, munakore subscribe, ubundi tukomeze tere imbere. Murazumva rero ngiyo message ya nyuma ya Racheal. Tubashimira mwese abadukurikiye muri hirya no hino ku isi. Hanyuma ibiganiro byacu nakagaruka nk'uko bisanzwe. Amahoro y'Imana n'abandi namwe, mwakoze cyane.